Umwe mu bareba bakomeye cyane uba mu bategura imikino ya Rayon Sport, bamwe bashyiramo agafaranga kugira ngo ikipe ibe igenda, ati ibyo Bugesera irimo ni ukwikirigita bagaseka. Kubaha umwiherero ntibivuze kubatiza abakinnyi. Nibashaka bawukorere mu mahanga, nibashaka barindwe na special force, bazabirya. Reka mvuge ibintu tutavuze turi kodinga. Ariko menya biri buze guhura n'ibyo uyu muntu yanyandikiye, reka Ibintu mbivuge. tutavuze turi kodinga, reka banze ntange za ndani. Hano umwe mu bareyo bakomeye aravuga ngo mbere na mbere Perezida Gahigi, ibintu byo gufata local bakayishyira kuri PSF ngo sibyo, ngo aya mafaranga ngo abareyo ngo bazi aho yavuye, ngo barahazi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uwo bita Kamarade avuga ko ngo aryamye ku banga rikomeye cyane, ngo yikuriye mu nzu ya federasiyo, ngo yiboneye lisite ya suspension, yabitubwiye hanze ya Eshatu. mikoro. Abakinnyi batemerewe Avuga kuzakina. Mbese ntabwo byoroshye kumva Bugesera yagiye ivugwamo ibibazo by'amafaranga n'amikoro, kudahembera igihe, ibibazo by'ubukungu birabagonga, ariko kumva mugiye gukina Rayon Sport local mukayijyamo ku wa kabiri, match iri ku wa gatandatu, umuntu yakwibaza ngo ako gafaranga kavuye he, ko local tuzi ko nayo iba itoroshye mu bushobozi? Ntabwo ari ikibazo cy'agafaranga cyane gusa. Dufite abafatanyabikorwa, dufite abanyabugesera. Hari uwayitwemereye local, yemera ko nk'umunyabugesera, ariko uretse n'icyo, akarere kavuze gati ikipe ntabwo igomba kujya ku mwanya wa nyuma, mugomba gukora. So rero uyu munsi tureke bya bindi njya numva n'ejo abanyamakuru mugira mu byo muganira ngo ikipe muhinde amanota. Rayon Sport nidutsinda izaba idutsinze rwose. Abanyabugesera bahagurutse bemera kwikorera local ku ikipe yabo. Ibyo rero nk'umuyobozi njyewe biramfasha cyane. Ntabwo ari ukuvuga ngo wenda amafaranga yavuye adasanzwe, ahubwo ni umufatanyabikorwa wavuze uti twebwe ndabaha match, ndabaha local kuri match ya Rayon, ariko mutsinde match. Ibyo rero umuntu ugufasha kugira ngo witware neza, ntekereza ko aba azanye igisubizo gihagije ku byo dushaka natwe. Perezida, Rayon Sport nk'ikipe iri ku mwanya wa mbere, ntabwo mutekereza ko mushobora kuyishoramo imbaraga z'umurengera ikarangira ahari n'abatsinze, kuko ni ikipe ikomeye, imikino noneho iri inyuma ikurikira ikazabagora kuyitegura, bikaba byaviramo kumanuka? Mu by'ukuri nta kibazo kirimo cyane. Kuba twakwitegura Rayon Sport nk'uko twitegura andi makipe, uretse ko ntabwo ari Rayon Sport gusa turi bwitegure. Abafatanyabikorwa batubwiye ko match eshatu zisigaye ikipe izaba iri muri local, izakomeza kwitegura, kuko match ya Rayon Sport ni amanota 3 n'izindi ni 3. Turatekereza rero ko imyiteguro iri bukomeze, kandi nk'uko twabiganiriye n'abafatanyabikorwa batandukanye, ikipe iraza kuba iri mu murongo mwiza kandi izitegura neza izi match kugira ngo hato Bugesera FC itaza kumanuka, namwe stade mubona hano ejo igatangira gukinirwaho mu cyiciro cya kabiri. Ibyo rwose ni umuhigo twahize ko bitazashoboka. Badatangaza abareyo, kuko bagiye bagaba icyo bita ngo ni amafamiye, hari abashinzwe gutegura buri match. Abareyo bazaza aha ngaha ari benshi, bashaka igikombe cya shampiyona. Kweri Bugesera ifite ubushobozi buhagarika Rayon Sport ukayikura ku gikombe? Ngira ngo ntabwo ari ubwa mbere dutsinze Rayon Sport, twigeze no kuyitsinda turi mu cyiciro cya kabiri. Rero icyo nababwira cyo njye ntabwo mbizi, gusa icyo twakoze ni uko twabatsinze. Ngira ngo n'ubushize no ku gikombe cy'amahoro naho nitwe twakibakuyeho. Ubu rero n'ubu ntabwo byatungurana nabwo Ni tukibatsinze. ikipe mumenyereye gutsinda. Ikipe rero gutsinda tubimenyereye, bakwitegura. Icyo tubabwiye cyo ni kimwe, ni uko iyi ni match ikwiye kwitegurwa ku rwego rwiza. Abakinnyi barabizi, abatoza barabizi, ni match dukwiye guha agaciro kugira ngo hagire igihinduka ku rutonde rwa shampiyona. PSF yahagurutse, ni nayo yaduhaye local. Abaturage bahagurutse, akarere kahagurutse gati mugomba gukora iyo bwabaga ikipe ntimanuka. So rero mu kutamanuka tugomba guhera ku manota ya Rayon Sport. Icyo rero rwose. Akoze cyane perezida wa Bugesera, Gahigi Jean Claude. Sinzi niba twajya twumvana abantu mu hano cyangwa tukabanza kuva kuri perezida Akantu avuze gakomeye ariko avuze ko local yatangiye hakiri kare ku wa kabiri, ari Local umusanzu bahawe na PSF, urwego rw'abikorera mu karere ka Yatangiye, yatangiriye ahantu bita mu Uburiza Unique Hotel. Bugesera. Ibahe? Iba mu Bugesera. Izo uzanye utari uri Bugesera kuko ziremereye. Batangiye umwiherero, watangiye nijoro. Bakoze imyitozo bayivamo bajya mu mwiherero. Bajya mu mwiherero. Kuva ejo ku wa kabiri Bugesera iri mu mwiherero muri iyi hoteli, ngo umutekano kuri hoteli wakajijwe cyane, Baba telefone ziturutse hanze ya hoteli ntabwo Ejo perezida zigeramo. Gahigi yahamagaye umushoferi wa kwasiteri utwara abakinnyi, nibagize izina rirancitse, aravuga ati saa 8:30 ugomba kuzajya uba. Uhagurutse kuri hoteli uzana abakinnyi saa 11 ukaba ubatwaye. Ati ibintu byo guhagarara mu nzira, abantu baguhagarika, sinzi, ati ibyo bintu simbishaka, ni one way. Ejo twasanze Gahigi avuye mu nama imwe yari kumwe n'abantu bakomeye, atuvugisha yihuta, ahita ajya mu yindi nama nimugoroba. Mu nama yakoze, mu bo bahuye harimo n'ubuyobozi bw'intara y'Uburengerazuba. Iburengerazuba, Iburasirazuba. Y'Iburasirazuba, riyobowe na Pudence Rubingisa, n'abayobozi b'akarere, njyanama y'akarere, mu kubyaza umusaruro ayo mafaranga yatanzwe na PSF. Baravuga ngo twabahaye amafaranga mukore local, turifuza ikintu kimwe: gutsinda Rayon Sport, kandi iyo match yarangira mugatsinda n'izindi match ebyiri zisigaye, kuko ngo zose bazazikorera local, kandi local iri ku rundi rwego. Ngo si umwihariko wa Rayon Sport. Noneho na prime. Prime. Bakoze uruziga, imyitozo mbere y'uko itangira, perezida arabanza arabaganiriza. Yanze kutubwira. Digi yabanje kutubeshya ngo icyo bishimiye, ko twabonye bishimye bakoma amashyi tubirebera ku ruhande. Digi yabanza kutubeshya ngo hari abakinnyi babiri babyaye, ngo nabo bari gukomera amashyi, babwira ngo musubire nta maba. Ariko tubajije umwe mu bakinnyi, ahita atubwira ko ari prime perezida yarababwiye. Bivuga ko prime yo gutsinda Rayon Sport ari 200,000 abakinnyi ba Bugesera. Kandi ubwo iyo ni prime ya komite ya Bugesera. Yego, abaturage yo prime ya PSF. Abareba barimo baribaza. Kuko ngo bishobora kugenda bikagera hafi 450,000. Ubonetse nonaha. Ariko imirire iremereye nshaka ko twumva ni iya Camarade pe. Camarade. Yatangaje. Confidence. Camarade. Niba nyine perezida ngo nyine aricyo mumuvuzeho, reka twibwire. Tubanze tujye Camarade. kuri Camarade. Camarade bana mwana. Iki cyumweru kirakomeye cyane, ariko n'icyari gishize cyari gikomeye. Ntabwo Mukura yari match yoroshye, yari match ikomeye. Ibyumweru 2 birakomeye cyane. Tuzaza dukine. Rayon Sport ni ikipe nziza nk'uko ubivuze, ni ikipe iri ku mwanya wa mbere. Aha nibuka 2013 iri ku mwanya wa mbere, niho nayikuyemo mu gikombe cy'Amahoro, nabwo ndi muri Bugesera. Timu ya Masaki. Bayitaga timu ya Masaki. Iminsi, ibihe bishobora kwisubira, ugasanga nyigurishije igikombe, cyangwa umupira umuntu aza gutsinda, kunganya, hari n'igihe byanga umuntu agatsindwa, ariko si cyo nteganya. Nteganya ko kuri iyi match nshaka amanota 3. Coach, Bugesera iri mu makipe arwana no kutamanuka. Ubundi ibi bintu ubikora gute, kuko si bwa mbere ugiye kubikora? N'ubundi abantu bavuga bati Bugesera ni ikimanutse, ubwo ifite Camarade niwe mucunguzi w'ibintu byananiranye. Ubundi ibi bintu ubikina gute mu mikino? Kuki imikino ya nyuma ya shampiyona uba uryana uri umutoza w'igitangaza? Nzi, sinzi n'abandi wenda barabizi, ariko nzi kubana n'abakinnyi. Bo, icyo nzi ni uko abakinnyi aribo ba acteur, nibo bantu baza genda haza hariya, mvuge tugende tugaruke, tugire dutya, duhagarare dutya, ariko nibo bari buze gukora ayo ma action ya nyuma. Rero nzi kubana n'abakinnyi, ndabegera nkabereka ko nkabasaba, nkabereka ko nibo batuma mba umutoza ukomeye. Abakinnyi baranyumva rero, ibyo mberetse bakabikora, kandi nkabereka ko nkabaha morale, nkabereka ko nta cyacitse. Bo, nka match ya mbere yari inkomere, yari match ya Marine, nageze aha bambwira ko ikibuga kitajya gitsindirwaho. Nanjye mbyitege ko nari bugitsindireho, ariko twarakoze cyane, tugira turitegura, tugitsindiraho. Bo, match ya kabiri ya Rayon niyo ngiye kuhakinira, ndagira ngo nabo ndebe ko ikibuga kimeze neza. Iyo match rero niyo mvuga ko ari match izaba ari nziza. Rayon ni ikipe nziza. Bo, ni ikipe ifitemo wenda ama suspension menshi, nanjye wenda zirimo, ariko icyiza ni uko twese nyuma ya suspension nk'eshatu ziri muri Rayon, turaza kuza turwane, turebe ko iyo Rayon Sport twayikura amanota 3. Siniya coach Camarade, izo suspension ziri muri Rayon zaba ari izihe? Nazo mvuze aka kanya, barazizi nabo, barazizi. Ubwo natangaga message, hari technique zibaho, nagira ngo nange message ko izo suspension eshatu nzizi. Ukuntu mbikora, hari umukinnyi mwereka abakinnyi banjye ko gutsindwa na Rayon Sport nta gitangaza cyahaba, ariko gutsinda Rayon Sport ni igitangaza. Nkabereka rero dukine umupira wacu, dutegure igitego turagitsinda, nikibura dutangire twongere turagitsinda. Mbereka rero ntihagire ujya kuri pressure, kuko utsinzwe na Rayon Sport ntawe uri bukuvebe, ariko nutsinda Rayon Sport ayo manota yawe araba ameze neza. Hanyuma kuri icyo kibazo ngo naba ndi buze kuyisubira, match ntabwo zisa, match ntabwo zisa. Rayon ya 2013 siyo y'ubu ngubu. Rayon y'ubu y'abasaza ni Rayon Sport igomba kwitondera, utegura nayo itegura. Ni match rero izakomera, kuko usanga utegura iwawe nabo bahageze. Ubwo rero ni ibintu turi buze gushyiramo. Aho ngaho, coach, ugeze hanze y'ikibuga. Muri iyi mikino ya nyuma ya shampiyona haba havugwa cyane kurusha ibiri mu kibuga. Hari impungenge z'uko ushobora gutegurwa no hanze y'ikibuga, cyangwa nawe ukaba nk'abaguteye ubwoba, cyangwa nawe ukaba wategura hanze y'ikibuga. Ntabwo wategura Rayon Sport hanze y'ikibuga, ntabwo bishoboka. Ahubwo Rayon Sport niyo yagutegura hanze y'ikibuga. Ahubwo ikintu twebwe dukora ni iki? Ni uko abakinnyi banjye mbizeye. Abakinnyi banjye ndabizeye, kuko nzi neza amakipe yenda kumanuka twagiye duhura nayo, nabwo hajemo izo mbogamizi. Ariko abakinnyi kuko duhuje, hari igihe ubona ukabona ko icyo kintu ntabwo bashobora kugikora, ntabwo bashobora kugikora. Ubwo icyo twiteguye ni uko twe twiteguye kwitegura match neza, match yo kuwa gatandatu tukayishakamo amanota 3, kandi kubera Imana tuzayibona. Arakoze cyane, arakoze cyane bana mwana Kamara. Yabameneye umuti kare. Kamarade arimo aradagadwa, afite ubwoba ko ngo abasaza, ngo uko abazi abasaza ba Rayon Nta Sport muntu urusha Rayon Sport gutegura hanze baraza y'ikibuga. kumutegura uko byagenda kose. Ariko reka mvuge ibintu tutavuze turi kodinga. Ariko menya biri buze guhura n'ibyo uyu muntu yanyandikiye, reka Ibintu tutavuze turi kodinga, reka banze ntange za ndani. Hano umwe mu bareyo bakomeye aravuga ngo mbere na mbere Perezida Gahigi ibintu byo gufata local bakayishyira kuri PSF ngo sibyo, ngo aya mafaranga ngo abareyo ngo bazi aho yavuye, ngo barahazi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uwo bita Kamarade avuga ko ngo aryamye ku banga rikomeye cyane, ngo yikuriye mu nzu ya federasiyo, ngo yiboneye lisiti ya suspension, yabitubwiye hanze ya mikoro. Abakinnyi batemerewe Avuga ngo kuzakina Muhire kubera Keve amakarita. yemerewe gukina, kapiteni Muhire Keve, uwo bita Azizi ko Azizi Kuranya, Basanga. Abo ngo ni suspension. Ndetse na Rukundo Ndetse Paplay. na Rukundo Paplay. Babonye umutuku. Aravuga ngo umukinnyi uzakinishwa muri abo izaba ari forfait y'ibitego bitatu. Icyo ni icya mbere. Atatu nkahita nyabona. Aravuga ngo kandi abo nibadakina tuziturana hasi. Tuzarya neza nka Bugesera. Kamarade yakaniye ngo niyo match igiye kumuhindurira ubuzima n'igitereko nk'umutoza. Umwe mu bareba bakomeye cyane uba mu bategura imikino ya Rayon Sport, bamwe bashyiramo agafaranga kugira ngo ikipe ibe igenda, ati ibyo Bugesera irimo ni ukwikirigita bagaseka. Kubaha umwiherero ntibivuze kubatiza abakinnyi. Nibashaka bakorere mu mahanga, nibashaka barindwe na special force, bazabirya. Ariko ibyo kuvuga ngo kubatiza abakinnyi, reka twibutse bamwe mu bakinnyi ba Bugesera bakomeye, abantu mutazagenda muzi ko ari ibintu byoroshye. Bafite umukinnyi rutahizamu ukeneye kongera ibitego, Omar ahanganye na Uba. Forunganya, afite 13. Urumva? Umar Aba. Umar Aba, ejo twaramwitegereje, ni umukinnyi ukomeye cyane uri tayari. Bafite Ngendahimana Eric wabahaye igikombe cy'Amahoro, Gasongo arahari, ni umukinnyi ukomeye. Bafite umukinnyi witwa Yannick Ifi n'inkoko. Bizimana. Kuku na samaki. We tuzamwumva. Arahari. Abo bakinnyi uvuze bakiniye rero tuzabumva Ejo mu rugo. twarabaganirije. Yannick we yavuze ngo Tuzabumva. iby'ifi n'inkoko ntabwo rwose ari ngombwa, ati ku gahembe ibintu biba ari urucabana. Cyane. Aravuga ati ndashaka kubahana ku buryo nzahita mbona ikipe hanze Arashaka ariko gusohoka. nsinze Rayon. Cyane. Bafite Kaneza Augustin, ni kapiteni wabo, yakinnye mu ekipe akomeye cyane arimo izo za Gasogi. Kaneza Augustin abantu baramuzi, ni mukuru wa Nshuti Innocent. Bafite Mucyo Didier Junior wakinnye muri Rayon, arahari, yakaniye cyane. Bafite Iradukunda Eric kuri gatatu, ni umukinnyi wagize ibihe byiza muri ya Kiyovu yaryanaga. Cyane. Urumva? Bafite na Jean de Dieu, ni Jean de Dieu. Bafite Faruku Ruhenda Santongo Saifi International. Abareyo mugende muzi ko ibintu bitoroshye. Ibiciro byo kwinjira Bugesera amaze kubishyira hanze. Match iri ku isaha y'isaa 9 zuzuye kuwa gatandatu. Munsi y'umusozi wa Mayange na Maranyundo, wallahi. Genero Gahigi yavuze ko kuri bwa bwatsi buri parallèle na VIP, bureba hakurya kuri ya étage nziza cyane, Hafi y'ahandi hari bagiye uduterasi. kuhatera intebe z'intambike. Ngo bazategura neza. Bazahishyuza 2000. Yego, urabona ko Stade gusanzwe yakira abantu 5000. Ni hanini cyane. Stade gusanzwe yakira abantu 5000, ariko nibashyira abantu iyo muri ibyo bice bizaba 5000 kuri iyo myanya y'intebe z'intambike. Intebe z'intambike ni nka zimwe zabaga mu Guteraho imbabari, ewana, abafana bakicara cyangwa se bagahagarara, aho abafana bakenera kwicara. Ni 2000. Regular, hahandi hasanzwe mu escalier, ni 5000 hamwe muri escalier hanatwikiriye n'ahadatwikiriye. Hakaza VIP ni 10,000, VVIP ni 20,000. Barakoresha ka kanyenyeri ko hambere. Kakandi ka URID musanzwe muzi cyane, *939#, nako gusa, *939#, ubundi Abaturage ngo bahagurutse. Tukareba niba igikombe PSF irahaguruka. kizasigarayo, niba Bugesera izacyohereza Ishyorongi cyangwa se niba Rayon Sport izakivanaho ikikoreye. Iriya match- Kuko iriya match nirangira Amabere Rayon Sport arikora itsinze. nonsa. Iriya match irangira Rayon Sport Mfite itsinze, ubwoba ko umuntu ashobora finito. kuhasigara. Finito. Finito. Bizaba birangiye. Match yakomeye Uba cyane. ufite ibicuba. Abafana ba APR, muzareba match ya APR na Gorilla i Nyamirambo cyangwa namwe muzajya i Bugesera? Ni ikintu gikomeye kuko match Bakwiriye y'i kujyayo. Nyamirambo ishobora kuba ari urucabana, ariko match ya Bugesera hano rucabana, match ya APR na Gorilla. Izi match zose zirakomeye rore. Mbabarira, mbabarira. Izi match zose zirakomeye. Ntugende rwose, nta gikomeye. Ariko se Gorilla imaze gutsinda imikino icyenda. APR yirukanye Florent, yirukanye Mu mikino icyenda. Darko Novic, byarangiye. Mu mikino icyenda Gorilla yatsinze match imwe. Mu mikino icyenda Gorilla iri hasi. Umupira uzaba uri Bugesera. APR ariko ifite inzika z'uko Gorilla yiteye mpaga. Cyane, barareze, bakoze ikosa, bareze nyamukandagira. Bagomba kwishyura. APR yatangaje, ewa, reka mbiretse bya APR nzabigarukaho. Ngaho ubu amasegonda 30 uvuga kuri umutoza wa Rayon Sport. Umutoza wa Rayon Bigeze he? Sport, mpere kuri Umutoza wa Rayon Sport mpere ushaka kuri kuba umutoza. Robertinho basezereye, yamaze gutanga ikirego muri federasiyo, arega Rayon Sport, arayirega miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda ngo atahembwe, urabyumva? Si miliyoni 20, 20,000. By'amadolari, izo ni miliyoni 29. 29 gutyo, hafi 30. Iyo ni imishahara batamuhembye. Icyo ni icya mbere ugomba kumenya. Ibyo birakemuka, Robertinho biganire na Muvunyi kuko n'ubundi niho aba. Aba kwa Muvunyi. Ntabwo arasubira iwabo se? Reka reka. Mu Rwanda Robertinho. Yibera kwa Muvunyi hano Nyarutarama. Aba muri hoteli ya Muvunyi. Ni umuntu we cyane. Se Muvunyi yamuhaye bikarangira akava mu nzira? Utumiliyoni 30 kuri Muvunyi ni ibya danger, kuri Muvunyi ntabwo ari ibya danger, natuma amusetoringe birangire. Hanyuma uvuye kuri Robertinho, kipe ya Rayon Sport yagiranye ibiganiro n'umutoza Lotfi kandi bigenda neza. Yagiranye ibiganiro na Lotfi Afahmia usanzwe utoza Mukura kandi bigenda neza. Kwizigira, uyu mutoza wawe yamaze kumvikana na Rayon Sport amafaranga, ibintu byose byararangiye, keretse hagize igihinduka ngo akabona indi kipe imuha ibya mirenge wenda yo hanze y'u Rwanda, ariko ubu agreement ihari Ntajya ahinduka. nuko Afahmia Lotfi. Kuki se Mukura itamuguma yamuhaye nk'ibyo? Niba baravuganye. Oya, Mukura ntabwo Abanyicishijemo ijisho. Niba baravuganye. Baravuganye. Niba Lotfi yaravuganye na Yize Rayon i Sport, Kigali. Ntajya ahinduka. Yihuriye na Tadeo. Ntajya ahinduka mu mvugo. Yihuriye na Tadeo na Muvunyi. Ntajya ahinduka mu mvugo. Byararangiye. Lotfi iyo yakwemera ikintu agihagararaho, kubera ko muri Mukura izi saison zose eshatu hamaze bashatse kumutwara muri saison ya kane, aravuga ati Batekereza ko ibyo agomba guha Mukura bihaye, byarangiye. Arinda ijambo rye. Ibivugwa ko Rayon Sport izajya imuhemba 5000 by'idolari Lotfi, amafaranga Mukura itamuhembaga. Afahmia Lotfi azishakira umwungiriza umwe, Rayon Sport imuha umwungiriza wundi umwe. Icyo ni icya kabiri. Afahmia Lotfi yatsinze Rayon Sport back to back muri shampiyona, bisobanuye ko ari umutoza aramutse afite Rayon Sport uganira n'abayobozi ba Rayon Sport, abakinnyi bateganya kugura, Sha, agapira batekereza kaba ko azaba ari umutoza ukomeye. Agapira kaba kagenda. Ni umwarabu, Rayon Sport Agapira izagura kaba abakinnyi kagenda. bakomeye. Agapira ka Lotfi murakazi. Kaba kagenda rwose. Kuri Rayon Sport ibintu ni amata. Azasenya Mukura. Hari n'abakinnyi benshi turi kogeza umupira nabivuze, nabaze nti Rayon kugira ngo itsinde Mukura ni uko muri saison itaha izazana abakinnyi ba Mukura bakomeye. Nka babiri nibura, babiri nibura.